Reka nongere ngo ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi cy'ubuzima naguteguriye. Uyu munsi rero ndagaruka ku mafunguro ashobora gutuma usaza vuba ukaba wagaragara nk'ushaje nyamara imyaka ikiri mike. Mu gihe rero ubona bino biryo ukomeze ubyirinde bityo utazasaza ukiri muto kandi imyaka ari mike cyane. Uturemangingo tugenda tugabanuka ubushobozi bwo kwiyuburura indwara zitandukanye, gusaza kuruhu ndetse n'imikanyari bikakwibasira. Dore amafunguro ukwiye kugabanya mu byo kurya byawe niba utifuza gusaza vuba. Irya mbere, ibiryo bikaranze cyane kimwe n'ibyokeje. Guteka ibiryo ukoresheje ubushyuhe bwinshi nk'ukoreshwa mu gihe cyo kota cyangwa bakaranga mu mavuta byongera cyane ibitera kubyimbirwa mu mubiri bizwi nka age advance location and product. Ibi bintu rero bitandukanye n'ibyo bituma usaza vuba, bikongera ubibyimbirwe no kugabanuka kuturemangingo. Iyo urugero rwa age ruri hejuru, ubushobozi bw'uturemangingo bwo kwiyuburura buragabanuka kuko dupfa ntitubashe gusimburwa. Amagufa atangira kuvunguka, ukibasirwa n'indwara ya osteoporosis, indwara zindi nka stroke, indwara z'umutima n'izindi ziterwa n'imyaka zikakwibasira cyane. Nubwo izi age zibaho mu mubiri bisanzwe, ibiryo bitekejwe igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru byongera ubukana bwazo. Uburyo ushobora kubyirinda rero ni uguteka ku gipimo cy'ubushyuhe kiri hasi, ukirinda ibyo kurya bicishwa mu mavuta cyangwa byotswa cyane, ukabirya mu rugero biryohera cyane. Isukari nyinshi ishobora gutera kubaho icyitwa glycation. Ibaho mu gihe rero ufashe isukari nyinshi iruta iyo umubiri wawe ikeneye, hanyuma isukari irengaho yivangana proteine, nuko bigakora advanced glycation and production ari izwi nka age. Yangiza bikomeye protein yo ku ruhu izwi nka glycogen, ituma ruhorana itoto ndetse rugahora rukeye. Inyama zatunganyijwe ukundi. Muri ubu bwoko bw'inyama harimo sausage, jambo na bacon. Izi nyama ziba zongewemo ibinyabutabire bizirinda kwangirika bya sulfites n'ibindi. Iba kenshi bitera ububyimbirwe bw'uruhu ndetse bikongerera cyane uruhu gusaza. Kubera ko kandi biba birimo umunyu mwinshi, bituma ugaragaye nk'ubyimbye mu maso cyangwa ku mubiri wawe muri rusange. Ibiryo birimo umunyu mwinshi. Umunyu mwinshi tuvuga akenshi si wa wundi wo gutekesha, nubwo nawo ugomba kugabanya mu byo kurya. Akenshi umunyu w'inyongera uboneka mu biryo biza bifunze kuko hongerwamo umunyu kugira ngo bibafashe kubibika neza. Ibi bishobora gutera umubiri kubika amazi menshi, nuko ukagaragara nk'ubyimbye. Ngibyo ibyo kurya by'ingenzi bishobora gutera umuntu gusaza imburagihe. Niba ukunda rero kubirya ndetse ni ngombwa ko ubigabanya bitari byaguhinduka, ukibanda ku mafunguro arinda gusaza ndetse atuma umubiri wawe ukomeza gukora neza cyane. Reka ngushimire cyane, nizere ko mu biganiro byose mba naguteguriye tuba turi kumwe 5 kuri 5. Nitwa MC Robert, mba nabateguye kandi nkabibagezaho